One, two, three, four, five. Japa, you can see this. Chai fresh kabisa. Anga ukore. Anga nkorera kitoza. Se urahishura naho ukodesheje. Eh, ago mishura ni ku mubyeyi wanyu mfasha nyine. Era mpanije ngo nyamakorera imyitozo. Ko nta mazamu se washizeho. Ubona kutera utera munye. Aba hari amakona umuntu agomba gukorera bonaga. Impaka amazamu. Bimeze bitese. Cyane sawa. Corona yatumye ubyibuha. Corona ni ikibazo kabisa. Ariko ndi gukora ntago nabyibuha. Kuri imyitozo se ukora nka kangahe mu cyumweru? Gatatu mu cyumweru. Ubwo ni nko kuwa mbere. Kuwa kabiri, kuwa kane no kuwa gatatu. Ubwo mfite umuntu uza kunkoresha ariko mu gihe ataje iyo minsi yindi nanjye ndikoresha. Ese umuntu ashobora kwikoresha mu izamu bigakunda? Eh, birakunda. Wakora iki se? Nyine ntabwo ari mpaka ngo ujye mu izamu ufite udukona wasimbuka akagozi watera ama push up ibintu nk'ibyo. Ubwo ikijyanye n'amashoti parade ubwo ntubuki ziteye wapi? Ntabwo wazitera uri wenyine. Turi kumwe rero ni Patrick Ishimwe, ni umunyezamu wa Kiyovu, umwe mu banyezamu bakiri bato bari muri Kiyovu Sport. Tuba dutegereje ko bazavamo abanyezamu beza mu minsi iri imbere, bazifashishwa cyane. Tujye kuganira nawe rero kugira ngo tumenye uko muri ino minsi ari kubaho gute, ese gahunda yo kuba yazagwa muri Kiyovu imeze gute, ese donka tubwire uko byifashe. Hari amakipe nubwo akiri muto ariko hari amakipe akiniye mu cyiciro cya mbere, aza kubitubwira tubwire n'ukuntu yavuyeyo n'ukuntu byari bimeze muri Kiyovu kugira ngo turusheho kugenda noneho dukora icyo bita Talent Expo, cyangwa se tugende turushaho kumenya n'abantu bafite impano bakiri bato. Patrick, bimeze bite corona? Wari uyibayemo gute? Ni sawa nyine, corona ni ibibazo. Ni ikibazo cyugarije isi muri rusange. Ni ibiraho. Bisa nk'aho uwo mwana ubuze ibintu byugarije isi. Ese urumva wabiyoberwa? Ubu n'uruhinja rugiri kuvuka muri ibi bihe, urabizi. Hanyuma se Kiyovu mwe kubana gute muri ino minsi? Twagiye tubona amakipe avuga ati bakinnyi wenda turabaha agafaranga ko kwifashisha. Nawe kakugeze? Ntabwo byabura nyine, Kiyovu iradufasha, igerageza kudufasha mu buryo bwose uko ishoboye, kandi natwe turabishima. Hanyuma uri gukora turi ahantu ukorera imyitozo muri ino minsi ya Covid. Ni gahunda wihaye ugenderaho yawe, cyangwa ni gahunda y'ikipe yaguye yavuga ati wenda iyi semene uzakora wenda amaguru, indi uzakora amaboko gutyo? Ni gahunda y'ikipe cyangwa ni gahunda kwakunda ngo ni gahunda zire individuel? Ntabwo ari gahunda y'ikipe, ni gahunda nihaye ubwanjye bitewe n'aho nshaka kugera. Urayihora uvuga uti ngiye kujya nikoresha imyitozo? Neza cyane. Twabonye hari video nigeze kubona ukoreshwa na Maniraguha Jean Claude, umutoza wa polisi ubu ari muri Hirozi. Uramwishyura doko mukorana gute? Tubwire muri make. Sinzi uko nakubwira, uriya aramfasha mu buryo bushoboka bwose. Nta kiguzi muha, ntago mwishyura wapi, nyine we arashaka kumfasha. Kandi nanjye ndabyishimiye, Imana ijye imuhemba, nyine ijye imuhemba umugisha. Ariko ndabona umeze nk'umuntu ufite ubwoba. Wapi, nta bwoba mfite. Umwana w'itawuni, banza nyine uhumeke wumve ko nyine tugiye kuganira bisanzwe nk'uko twaganira kuri WhatsApp cyangwa kuri Instagram. Ntacyo uri bube. Nta bwoba mfite. Nta bwoba ntabwo. Uko ndi kubona nyine umeze nk'umuntu uri wateguye match, ndabona wakaniye. Wakaniye cyane. Hapi, birizi. Bifata nyine nk'aho turi kuganira mu rugo, naje kureba nyine nk'umuntu wawe. Yes. Hanyuma tukuzi muri Kiyovu, waje muri Kiyovu uvuye he? No kutubwira ukuntu watangiye kuba umunyezamu, ushobora gusanga wenda wari umwataka. Ntawamenya wenda ukaza kubivamo, wenda ibitego bikabura ukabona byanze gucamo ugahita bigira mu izamu kuhishamo. Natangiye ndi umugaridiye niga hano ku Kabusunzu, nyine bya bindi byo muri primeri, abana baba bakinira mu kibuga hafi ikigo cyose, parishe yose, yaba twadukarera kashe kose nkagakurikira nkagafata. Ngasirira n'abandi bana nyine, kubera nafataga imipira yabo ntari mu ikipe yabo. Aho ngeze se 5e rwani nka ryari hari 2013 nimba na 13 gutyo.
2014 2015 2016 n'izano kamuhoza ku mashuri ko narakinye nibwo natangiye gukinira ikipe y'ikigo hangira kuzamuka gake gake rimwe na rimwe ntago nabonaga umwanya wo gukina mu izamu bitewe n'umugaride wari uhari wanyicasaga igisoro we yarabisohereyemo akajya nyicaza ari mbona kwicara kandi imbere hari abakinnyi mbona ndusha gukina ntegera ko cyangwa ati koca hano hari abakinnyi ndusha gukina imbere wangirira icyizere nanjye ukareka ntigira imbere nkajya gukina aranyumva nshyiramo match ya mbere birankundira mbona n'igitego kubera ubwo nyine match zose nazikinnye imbere ubaye rutahizamu baba banselekisiyonye mu ikipe y'akarere banagiye banjyanye ndi umwataka aho ngezeyo ndavuginegera koca koca Yves niwe wadutozaga gwasamanza oya Yves nta mahoro nta mahoro Yves ndamubwira ntabwo ndi umukinnyi w'imbere ndi umugaridiye wese ko twakuzanye uri umwataka uri umugaridiye gute bwati gihe niyumva mizamu kurusha indi myanya yose nshyira mu izamu cyangwa ndakina mbana titireri ndayobora tugezeho baranaduselekisiyona mu bakinnyi 60 bari batoye bavuga ngo bazatujyana nyine badushyira hano muri badufashe nyine bihereramo aho muri kampu bababeshye kampu aho tubeshye kampu twagiye igitarama mu by'imana tukaba dukina amamace nyine batora mu bakinnyi ngo bajyane nyine ngo barashaka kubafasha ngo bagire babashyire ahantu hamwe nyine bari santere nyuma yaho ibyo birangiye ubwo tugeze muri za 2014 oya 2014 ubwo nyuma yaho wese ujye nahise nguma muri santere ya Kamuhoza bita Forever nyivuyemo njya muri santere yo mu Rugunga kwa Yves na Mahoro aramfasha mava 2016 2016 nibwo Claude yambonye Claude Imanira gukora yambonye hano Kamuhoza nyine kwa kundi ku cyumweru ku cyumweru kwa kundi uza gukina mu ba vetera nawe yazaga gukoramo arambona aturiya mwana ni gute namufasha mbona bizi banjyanye muri polisi ari kuwa gatanu njyayo bari bukine deka kuko Nsaro yari ari muri nasiyonari hari bwana kweri baritese sinzi icyo yari yabaye njyayo mbafasha muri umyitozo so nyuma Seninga niwe wayitozaga barambwiye ntuzongere kubura mu myitozo ujye uza buri munsi hano ukorane n'abandi aho nahereye ndakina nkora y'imyitozo bamfasha hashize igihe sinzi uburyo Kirasa yumvikanye na Claude Maniraguha banyoherereza muri Heroes nabwo hari hakiri 2013 cya muri Heroes ntabwo byankundiye fazare ngo nkine kuko nagiyeyo bararangije gutanga amaliste nagiyeyo mbana nabo nkajya nkorana nabo returu sasa nibwo nabonye ibyangombwa ntangira gukina nayo returu yose ngaruka muri polisi bakinira amace imwe ari ako mahoro nayo nanone barambwira nice Kigali nice Kigali Haje byarangiye kubijijwe bingahe hari bibi. Ana kimwe ninjijwe nyine bwana kweri yavuyemo ari bibiri twatsinze bibiri kimwe. Njamo nyine musimbuye ahitego ninjijwe. Bo kipinze clean sheet. Yabana. Hanyuma none ho kugaruka muri police ugarutsemo wagarutsemo gute byagenze gute kugira ngo ugaruke icyaje. Nyine championnat yararangiye. Ngaruka muri police ngarutse gukora nyine nka hantu bari banije ko Seninga niwe wari wantanze we na Claude. Garutsemo mbona nanone biracyari nka kwa kundi nta abagaridiye batatu baracyahari ntago nahaguma ndi uwa kane kandi nshaka gutera imbere ni ugushakaho nyina barambwira ati rero subira muri Heroes umwaka umwe numara gusubirayo umwaka umwe undi mwaka uraza hano tujye tuguha lisansi nsubirayo Heroes dukina match imwe Mekari na Muhanga twashyiye mu kimwe Mikari na Muhanga nabwo nagiyemo mita ya kabiri nsimbuye
nitwara neza makirangiye mvugana na Budumba Rishimana nyine yarambwiye ngo yankunze ubwo ni 17 eh 2017 yarambwiye ngo yankunze turavugana ndamubwira yegera Seninga ko ari we wantanzemo hariya we na Claude baravugana barumvikana bantiza yo mwaka umwe cyaje ndakina umwaka umwe urangiye ndaza ngaruka hano muri Kiyovu naraje ko ariho kirasara ari gutoza ko yigeze kuntoza muri Heroes ndaza ahita ansinyisha ariya muri Kiyovu ubwo ni twageze na 18 na 17 na 18 usinye igihe kingana iki nasinyiye imyaka ibiri ubu ngubu birarangiye hanyuma ku muri Kiyovu se twabonye ko wenda muri polisi utabonye umwanya wo gukina muri Kiyovu ntabwo umuntu yavuga ko wabonetse muri Kiyovu warabuze imbogamizi z'abazi bitewe n'uko nagiye ngasanga abo bagaridiye bamenyereye icyiciro cya mbere bafite experience iri hejuru abona bashije kubona umwanya uhagije wo gukina nko kugera ugasanga abo mugaridiye ndori asangaho jihadi ndori we naramufanaga twarahuraga yansuza mu ntoki ngatanishimye ngo ndori yansuhuje aho kugeraho ngiye gukompeta nawe noneho mu ikipe imwe urumva byanteraga n'ishema nyine nkumva ngomba gukora cyane hanyuma bimeze bite ubu ngubu hazaza hawe se hameze bite ubu natangiye kuvugana wenda kuvuga bati ukiri muto turabona icyo tugufite ubukura ubu hari aho turi kuvugana ku ruhande nyine gatura umwana ni mutoya shako mwegera tukamuganiriza nyine da undi ufite imyaka ingana ufite imyaka 20 cyane no kuvuga wagiye mwiza muri kiciro cya mbere uri munsi imyaka 20 guhagarara imbere y'abarutazamu bakakayise urumwana wumva naso ntabwo ufite ya ubwo numvaga binshimishije cyane ko shagura na ba bantu bakuru kuri njyewe yo wa undi gukubita ishoti ewa kavuga ati uriya mugabo kayise hanyuma muri Kiyovu wabagamo ute nyine nk'umuntu ukiri muto wenda kubana n'abantu bakuru yabigoye donc biba bisaba iki nyine witwara gute kugira ngo ukomeze kubana n'abo bantu wenda baba bakurusha experience n'iki bisaba iki bisaba ngo uce bugufi imbere yabo nyine we ntubereke ko hari icyo uzi wo kabereka ko nyine ushaka kumenya ugakora cyane muri exercice ubu bibona uri hejuru uri hasi kavuga turi amfite icyo namwigiraho uri ameze gutya na gutya ari cyo ndi kumwigiraho kugira ngo nanye mbashe gutera imbere ari amakuru nigeze kumva y'ukuntu wavuye muri Muhanga banza wumbwire muri Muhanga byagenze gute kugira ngo kuba kwa bagutse bagukunze kandi ni ikipe n'umuntu ndibaza ko ubonaga igihe cyo gukina ari umunyezamu wa mbere uvayo winduza muri Kiyovu aho hari abanyezamu benshi ku Kiyovu kuva muri Muhanga uzi Kigali wari umwanzuro woroshye byagenze ntabwo byari byoroshye gusaho nari narasinyeye umwaka umwe nyuma yo gusinya umwaka umwe urangiye ngarutse I Kigali are ahita ansinyisha ko we niwe nk'aho muri Heroes niwe wantuje niyo division natangiye gukina mara mbona aravuga ati waranakuze wabaye muremure umaze kugira experience rero nguhe waza hano gakina numva se ngo muri Muhanga ngo niwe wisabiye kuvayo bashatse kukongera amasezerano ngo urabwira ngo ntabwo bishoboka kuko nari nasinyeye umwaka umwe kandi nari kuza mu ikipe y'aho I Kigali urumva bari bantishemo hari umwaka umwe ndi bugaruke mu ikipe y'aho ngaho I Kigali nanze kuguma hariya mu ntara mvuga ati reka nzi Kigali kuko hari abari bantishe umwaka umwe ndagaruka nese buri umukinnyi ubu nk'umuntu wagufata indezo ya Viande kuko Muhanga watijwe na Claude na Seninga vayo umeze nk'aho uri mu maboko ya Kirasa kuko nta akadima tubwiye wenda wakuriyemo cyangwa se ikipe wenda yakuzamuye ukiri uruhinja ukiri imbuto ubu indezo yahabwa ni santire hano kwa Muhoza bita Forever iracyabaho se iracyabaho ubu niyo kipe bavuga ngo niho waturutse niho naturutse niho natangiriye nkiri umupeti niho nakuriye nisi imana yo gukina imizamu uyikomora iwanyura abanyezamu wenda bahavuka wenda muri famizi wanyu wapi nta munyezamu havuka gusa nyine nanjye nakunze umupira bitewe na ba grand frere banjye ko bajyaga gukina nanjye nkakwepa mu rugo nkabakurikira mbatwaje ibikapu nkagenda nkabomeka tukagenda hariya za tapiruje ko bakinaga muri viziyo bakinaga muri viziyo nkabakurikira aho ngaho nahereye numva mbikunze izamu ryo kugira ndikunde
nabonaga aba bantu uri nyine mu kibuga nkabona afashe baro aragafasha araryamye nkabona ni ibintu byiza cyane naye ndavuga ati ngomba kuzaba umunyezamu eh ubu no buse kuri iyi myaka 20 umuntu wakugira umwaka nago wabyemera eh wapi rimwe rari mwe njye n'imbere ntago narekura kuko n'imbere narahakinaga ntara muri Kiyovu bankiraga imbere nkakina ndabyibuka ari na match bigeze kumpamagara nambaye cyese abakinnyi b'imbere eh urakina nyine birakunda ntago bankizeho nyine nicaye kuri bande tushe eh bizo gufite itara nyinshi ntago ari nyinshi eh gusa n'imbere najyamo nkakina ariko bitavuze ko bonakina imbere nkuko nkina mu izamu Imana yanjye nizamu kandi rutubwiye kuri ndori uvuga ko wamufanye abandi banyezamu ufite kiba ngaba ni bakuru banjye wenda nabo barabizi barahari eh twagiye rero wa mbere ni ndori mwari wororo umudu wanjye hano mu Rwanda eh wa kabiri usa nkaho wangiraga inama muri kimwe cyose ni bwana kweri eh ne wangiraga inama akambwira ati petit frère bimeze gutya na gutya kundi ishuri uje wiga umupira uzawukina nakora agakosa mu myitozo akambwira ati wowe niwongera gufata ballo nabi ndabwira ko cagushyire hanze nyine bigatuma kiramo imbaraga nkumva ndashaka gukora cyane nyine kugira ngo anshime nakora akantu keza ka mferesita ni muri ubwo buryo ndumva nawe hanyuma nk'abatoza bagutoje n'uyu mutoza wenda uvuga uti nguyu kabisa yankozemo akazi wowe ubagaridiye cyangwa w'abakinnyi b'imbere wowe abanyezamu uvuga uti nguyu yampinduriye uburyo nakinaga nyine yankozemo afite uruhare mu kuba wenda ndi kuri revo ndi Imana iraguha Claude kuko niwe wa mbere wantoje w'abagaridiye anzamura hanyuma nk'abatoza bagutoje n'uyu mutoza uvuga uti nguyu aracyaye kabisa uyu nuko koze ikosa ibana araku akubwira nyine ko ari ni kasa kasa kuko ndabyibuka ari match muri pre-season ari match mekari twari turi gukina na Heroes bampasa baro ndayifunga nchenga umwataka kuri bande tushe yaranyishe ari uko nafugiriza naho uri naho gatitira ubwawe kwae ngo Patrick ngo come on ngo rujya ngo musange mu izamu ngo ari umugaride wo muzidani wari wabona wowe bati ngo nigize zidani mu izamu waneye ubwoba hari umunyezamu mukunda kugendana bita Juma njye mwita Juma Kasete muravukana ko muba muri kumwe ahantu hose ni uko ari inshuti yanjye guhera kera mufata nk'umuvandimwe hari abantu rero bazi ngo muravukana kubera ukuntu waba umeze nka Dream Boys aya ni uko buri kimwe cyose nyine iyo umwe agiye mu makosa undi aramugarura nimba ari ugukora twese tugakorera hamwe ni gutyo ubuze ahari uba ahari ndahazi ubuze isaha turi ubuze isaha ahari ndahazi hanyuma se tubwire iyo urebye wenda nk'ukuntu gahunda zo mu izamu zimeze ubu ngubu wenda ukuntu wagiye utangira ukabona abanyezamu bari muri industry nyine ya football yo mu Rwanda ukora ukuntu bimeze ubona bitera imbere cyangwa ubona nyine biranga rero mbona bigenda bitera imbere ko umuntu yari ari mu myaka ishize ubu ngubu ntabwo ariko uko umubona mu myaka ishize ntabwo ariko umubona ubu ngubu genda akora cyane azamuka ubuse nk'ubu ngubu umwe wakubwira ati dukorere wenda nk'abazamu batanu ati wenda tugiye kujyana ahantu nko muri lokali nk'ahantu muramara ukwezi fata abanyezamu batanu beza bane nawe wa gatanu abo mwajyana aho hantu abo twajyana aho hantu abazamu bane uwa mbere ni Ndore uwa kabiri ni Kwizera Olivier uwa gatatu ni Bakame uwa kane Kimenye nanjye wa gatanu ubwo ni Claude umutoza namugira Claude ese hari nk'abana usanga bafite nk'impano yo gukina mu izamu ariko ugasanga wenda ntibazi ntibona bahera ko buriya hari igihe ufite impano ariko bigasaba ko hari abandi bantu bafite nk'iyo mpano bagomba kuyimotiva nyuma yo kugira uzamukireho niyo mpamvu ubona natwe umupira watunaniye ni uko tuba tutaravukiye ahantu tutabona nyine abantu bazi gukina nk'umwana ushaka gukina nk'umwana wanjye wenda
biramusaba iki kugira ngo azakine izamu nk'akana k'imyaka nk'itatu cyangwa ine ni iki wenda biba bisaba umubyeyi cyangwa se nk'abamurira kugira ngo wenda azaba yavamo umunyezamu kuko buri izamu mbona ni ikintu kigoye biravuna byatari bisaba nyine we kumva ubikunze ubwawe nimba ubona umwana wabikunze uramushyigikira ubu ngubu byaroroshye ari amasantere yaje ushobora gufata umwana ukamujyana agakuriramo ibintu nk'ibyo ako kera urumva aho byari bigoye nta masantere arahari ariko ubu ushaka umwana wazamuka neza hari amasantere wamujyanamo agakora neza hanyuma mu izamu haba harimo karite nyinshi harimo karite zo guhagarara neza gupanga urukuta fatamo karite nk'imwe uzi uyidusobanurire kuvuga uti wenda muri izo karite zose ziba mu izamu ufatemo imwe ushatse uyidusobanurire uko ubundi ikorwa bigenda gute ufite wenda gupanga urukuta urugero rugenze gutyo na gutyo karite zo mu izamu zo ni nyinshi uba mfatemo imwe nshaka nyine ngusobanurire uyidefinisi ni nko guhagarara mu kibuga sa ama deprasoma ukora uri mu kibuga mu izamu ukaba hagati nimba umwatakaje ndamusanga imbere ngabanye izamu ryanjye nimba arenze santere ndabampagaza aha n'aha nimba ari ku ruhande ndegera ku ruhande gatoya ndumva ari ibyo ibyo biriya bintu umuntu barabimutoza cyangwa bifite mu maraso ye barabigusobanurira barabigutoza ntago wajya mu cyambi cyangwa ngo ujye mu kibuga ngo uhite utangira ngo umenye ngo urahagarara aha urahagarara aha winjira mu izamu ubizi kira mu izamu uvuga ati nagira ndajya ahangaha nanyigira ndamunanye ndamwataga ariko nyamuni uri mu izamu iyo bavuze iyo haje umwarutayizamu uguruka nawe usuhita usohoka ako kanya kiriya gihe iyo umuntu asohotse ni ukuvuga ngo uvuga uti hombahomboka ndawufata cyangwa ucike cyangwa uwureba urinda uwugeraho barukireba ntabwo ari ugupfa gusohoka ntabwo ari ugupfa gusohoka iyo ubona uri bumutange baro ngo urasohoka ariko nimba ubona nanone ari kumwe n'umudefanseri ntabwo waba usohoka yasize abadefanseri urumvikana bwo urasohoka ntabwo wapfa gusohoka akiri kumwe n'umudefanseri biba bishobora gusohoka umuntu adivisi akiri kumwe n'umudefanseri bari kumwe n'umudefanseri kandi urabona baro nawe bararayifite ku kirenge ntabwo wasohoka burya kereka baro yamusize ubona uri buyimutange niba ari kumwe n'umudefanseri urasohoka kandi ugakina baro ariko ngo mu izamu ngo yo bateye nka baro wenda ukabona umudefanseri wawe nawe wiyifate tuvuge ni mu kirere ngo urasohoka ukamwahuranya ukamwurira ukayifata uravuga ubundi ni kominikasiyo nyine uramubwira bakava mu nzira atavo nyine bose ukabakubitana bakeva nuvuga ngo aho kugira ngo ubabarire mugenzi wawe igitego kijyemo wamuhutaza baro ukayifata uramuhutaza baro ukayikina kuko hariya nicyo busabwa hariya uba wirinda ko akabaro kakurengana uriya murongo nimba wari kiri bube cyose warimo kubita ukamuvuna uramukubita baro uyifate kuko we nta kindi kintu cyo kiri gukuvura usibye fire nta muntu uba uri inyuma yawe fire niyo igukuvura ubwo nyine ujya gutora baro muri fire hanyuma agira nk'ubu tumuhereza kuko uracyari muto ntabwo twakoze ibintu byinshi nta mugore ugira ariko nka shiri ubu umufite ku ruhande shiri ntabwo yabura niba wundi zisa cyangwa warahinduye wese aruzi ubwo ni ubu ngubu nawe ugira ubutumwa uhereza abantu muri mu kigero cy'imyaka ine muri ino minsi yakubu kuko muri ino minsi moto zaraje urubyiruko muri guhora kuri moto mujya gusura abana baza kubareba ubwo nimvuga abantu bumva abakobwa n'imvugo y'iki gihe bikagaragara ko minisiteri y'ubuzima iri kuvuga ko urubyiruko mutari kubahiriza amabwiriza muri kurwa mugusuhuzanya muhoberana aho ugira ngo ubutumwa uhereza abo bantu batari gukurikiza amabwiriza muri mu kigero cy'imyaka kuko ubu ngubu tukubara mu bari muri anda 23 njye inama nabagira ni ugukurikiza amategeko leta yashyizeho nimba gusuhuzanya mu ntoki bibujijwe nimba guhoberana bibujijwe tukabireka ubu se shira waje kugusura utubwiye ko mufite mwasuhuzanya gute mwabikora kibadashi nk'ugiye gukina karate ayire umusuhuza nk'uko amategeko abivuga ngaho kigira nk'icyo uvuga kuri banyezamu muri indasitiri y'abanyezamu dusoza nk'umuntu avuga ati gira icyo tubwira ku izamu ryo mu Rwanda abanyezamu nyine bihagaze bite ugire ubutumwa ubahereza ubabwire wenda dukwiye gukora iki dukwiye gukora gutya na gutya dusoza twitahira tugomba gukora cyane tugashyiramo imbaraga mu byo dukora urabizi umwana dukina ntabwo woroshye
ukora gakosa kamwe kaba byacitse aho mukina tudutandukanye nk'abakinnyi b'imbere mukimbere arakora ikosa inyuma arara mukuvura akavuga ati inyuma hari garidi ari bonkuvure ariko ora akora ikosa ni firi iri bukuvure urumva rero twe tuba tugomba gukora cyane kurusha abandi nyine communication ndumva ari ibyo urakoze cyane Patrick nawe urakoze ase nta kake yigira kare aka ikiwe ndusanga ndo twishimwe Patrick uspina dike kari usigutse aya ngiye ndashaka kubaka izina ryanjye ishimwe Patrick reka tugushimire rero murakoze cyane ushobora kubukunda makuru y'imikino agezweho ushobora kuyasanga kuri halftime akadomo rwa nibukunda makuru y'imikino wayasanga kuri halftime akadomo rwa